Cuti bavandimwe reka twongere tubasuhuze tubashimira cyane ukundo mukomeje gukurikirana ibi byigisho byigisho binyura ku mbuga nkoranyambaga twishimira yuko mu bigeza ku bandi kugira ngo nabo bafashwe tunabasaba ko hari n'ahandi mugize ikibazo mushobora kukibaza kuko cano irahari nimero ya telefone irahari byaba na byiza mwabona hari n'inyunganizi namwe mwaduha mukayiduhereza kugira ngo turusheho kungukirwa twese mwabona nta kibazo kirimo mukabifashisha n'abandi kugira ngo nabo barusheho gufashwa Imana rero ikomeze kubaha umugisha tugiye kuganira ku magambo makeya isomo rimwe isomo ridushishikariza kumenya cyangwa se ritubwira ngo ni gute ushobora kumenya ko uri kumwe na Yesu insanganyamatsiko ni insanganyamatsiko abantu benshi bari kwitirira ngo ndi kumwe na Yesu ngo narakijijwe ngo kizwa nawe ngo girute ngo Yesu turabana ngo mbamaze ngo nkora amasengesho ngo y'iminsi itatu aba turi kurushanwa mu minsi y'amasengesho abandi ngo iminsi ine abandi ngo iminsi itanu aramba amaze gufata ukwezi ariko iminsi yose wamara iminsi yose namara ndari kumwe na Yesu yaba ari iminsi isanzwe dusenge muremyi wacu data wa twese turagushimye tugushimira ko wadushireho Yesu Kristo kugira ngo dusobanukirwe byose bimwerekeyeho kandi wavuze yuko ari we nzira n'ukuri n'ubugingo kandi ari we uzatugeza kuri wowe papa n'ukuri ngaho reka twige uko twabana nawe nawe azakutugeza igihe kigeze mu izina rya Yesu Isomo rero tugiye kuvugaho ni isomo riboneka muri Yesaya igice ni cya 59 tujye kuvuga ku murongo wa kabiri gusa reka dusome n'umurongo wa mbere kugira ngo byumvikane dore ukubako k'Uwiteka kandi kwaheze ngo ananirwe gukiza n'ugutwi kwe ndi kwapfuye ngo ananirwe kumva umurongo wa kabiri ugendere uravuga ngo ahubwo gukiranirwa kwanyu niko kwabatandukanije n'Imana yanyu n'ibyaha byanyu nibyo biyitera kubima amaso ikanga kumva ubu turi mu isi ibyaha byabaye byinshi aho umuntu ashobora gukora icyaha ntazanamenye ko yanakoze icyaha kandi koko birumvikana kuko kumenya icyaha cyerekeye umuntu afite mwuka wera iyo umuntu adafite mwuka wera kandi kugira mwuka wera ntagaruka kuvuga ngo ndamufite ngo umuntu aramugize oya kugira mwuka wera ngo kereka iyo umusabye buri munsi inama kugira ngo naza zikemerwa buri munsi cyo ni ikimenyetso ngo cyuko umuntu ari kumwe na mwuka wera ntabwo rero kuba mwuka wera ari kuri abantu bari kujya baranyuranaho ngo rwose ngo mperekeza ngo mfite amasengesho ngo hariya hepfo ngo kwa kanaka ngo kwa mukiza hari abantu babaye ba mukiza abandi ngo ni kwa mwarimu abandi ngo ni kuri kanaka ugira impano ariko ni ukwishuka ntaho waje ngo wasange mwuka wera kuko naho uri wakagombye kuba umufite niba koko ari we aha hari isomo rivuga ngo ahubwo gukiranirwa kwanyu niko kwabatandukanije n'Imana yanyu ese wabwirwa n'iki ko watandukanye n'Imana ikintu gituma cyangwa se kitwereka ko twatandukanye n'Imana ni ugukiranirwa nk'uko ibyanditswe bibivuga ese none iyo umuntu akiraniwe bigenda bite ku Mana dusome iki gitabo cy'ibihamya by'itorero ni umuzingo wa kabiri bantu mukunda gusoma n'abandi twifuriza gusoma Imana ikomeze kubaha umugisha cyane iki gitabo ni igitabo cyiza cyane n'abararikira kugura no gusoma n'ibihamya by'itorero umuzingo wa kabiri kitubwira uburyo tugomba kubana n'Imana ndetse naho twaba turi mu mibanire yacu n'Imana cyo kirabisobanura neza reka twumve ngo igihe ducumuye ku Mana akitse tuba turi mu kaga ko kugwa ese tubigwa n'iki ko twacumuye
tubibwa n'iki ko tugiye kugwa cyo twakoze cyaha cyatu kibwirwa n'iki kibwirwa na mwuka wera mwuka yera bitubwira bigenza gute kidutandukanye n'amategeko y'Imana ngo kaboneka mu gitabo cyo kuva cyangwa yimuka misiri igice cya 20 igihe ducumuye ku Mana tuba turi mu kaga ko kugwa noneho mwumva amagambo agenderewe ngo tugasigara inyuma ya Yesu urugendo rw'umunsi umwe ya dushaka kwitandukanya nawe ntitugendane kuko biba bitadushimishije ko umwambi wose w'umucuva ku Mana umurika kuca kuri cyacyaha twakoze akagashamari mu kazi kiyo umuntu akoze icyaha kimwe abatandukanye na Yesu umunsi umwe imibare nagize yaba ariyo sinzi ariko murebe niba yaba ariyo ngaho reba niba umuntu yibye uyu munsi haciye mu munsi umuntu niba sambanye uwundi munsi umuntu niba beshe uwundi munsi umuntu nibashinjije ibinyoma uwundi munsi wo gutandukana na Yesu umuntu niba yifuje uwundi munsi niba suzuguye ababyeyi uwundi munsi niba yishe isabato uwundi munsi niba kize izindi mana uwundi munsi niba bavugiye ubusazina ry'Uwiteka uwundi munsi ngaho reba isuzume nanjye nisuzume urebe imigirire ya buri munsi urebe iminsi umaze gutandukana na Yesu utitwaje ntitwaje ngo narakijijwe ngo yarakijijwe ngo wawundi nibivyo byaha bigenda biranga imibereho kandi cyaha kimwe kikaba kidutandukanya amasaha 24 hagati ya na Yesu reba iyo ntera yabiri hagati yawe na Yesu hanyuma uvuge ngo mbanye n'umwami wanjye mbanye na Yesu mbanye n'umukiza insanganyamatsiko y'iri somo kwari ukugira ngo umuntu yisuzume kuko abantu benshi bari kugira umwanya munini wo gusuzuma abandi ntibisuzume bakagira ngo bari kumwe n'ijuru nyamara abo bari kunenga ntibari kumwe n'ijuru nabo ubwabo batari kumwe n'ijuru bikaba kaba mugani w'abanyarwanda ngo umunyi azira undi reka rero iri somo byatubwiraga intera tubanyemo n'umwami wacu buri wese yisuzumemo kuko icyaha kimwe ngo kingana n'intera y'umunsi uduvuye kuri Yesu reba urugendo wagenda amasaha 24 hanyuma urwo rugendo Yesu mushire hano ugenda umunsi wose niba ari icyaha kimwe wakoze wasanga wenda ari umunsi wose wasanga ari kuva Kigali ukagera mu Gakenge wasanga ari kuva Rubavu ukagera i Musanze wasanga ari kuva Muhanga ukagera Nyamagabe wasanga ari kuva Nyagatare ukagera Gatsibo wasanga ari kuva Rusumo ukagera Rwamagana ngaho reba iyo ntera yabirimo urebe naho umwami wawe ari wa wundi twize ugiye kugaruka turi kuvuga yuko agiye kuzatwereka Imana Data nshuti bavandimwe dutinye icyaha ndetse n'igisa nacyo kuko kubana na Yesu ni ugukwanga ikibi iyo wanze ikibi wegerana nawe uko urushaho kumwegera niko murushaho kubana Jya somo ryo muri Yohana igice cya 14 rikadusohorezwaho ngo sinji bita bagaragu kuko umugaraga atazi ibyo shebuja akora tukamenya ibyo Yesu avuga ibyo akora turi kumwe nawe mu ijambo rye ahubwo mbizi inshuti kuko ibyo numvise kuri Data byose mbibamenyesheje ese ibyo Yesu yavanya kuri Data sibyo ari kutubwira muri iri jambo turukubwirwa ahangaha reka rero izi nama muzigira izanyu muzigeze no ku bandi hatabaho kwishuka
mutubanye n'ijuru neza nyamara dufitanye ikibazo gikomeye cyo gutandukana na Yesu, kandi gutandukana na Yesu no gutandukana n'Imana. Gutandukana n'Imana ni ukubura ubugingo ngo umuntu uzabura ijuru ngo azababuze byose, ngo umuntu uzaba n'ijuru ngo azababonye byose. Mbifurije mwese kubona byose ari byo juru nanjye ndisize mu izina rya Yesu. Dusenge. Mubyeyi wacu, Data wa twese, reka tugushimire ko inama utanga zemerwa, zumvwa, kandi zikaba zashyirwa mu bikorwa. Harimo n'iyingi yo kubana nawe, twangisha ikibindi gisa nacyo, kugira ngo ubugiye kuzagaruka uzaduhe ya mbaraga izaduhanya kuva kuri iyi si tukagusanganira mu kirere, maze tukerekeza aho Data ari muri rwa rugendo rw'iminsi irindwi turi kumwe nawe. Ibyo nasabira banyumva, nanjye ntisize mu izina rya Yesu. Amen.